Ngaho Aline. Nawe ngarugura ngwereke ibyo uje Umva, gukurikirana Aline. Mugingo, nawe ngarugubita Umuntu ngwereke. w'umusore arwanisha amabuye. Nawe ngarugubita. Ariko Mana yanjye, noneho umuntu w'umugabo Umugabo arwanisha si jyewe, ndi amabuye. Umugabo wa nyoko. Wongera ngwere ngwereke kuba umutwe naragumye. Nagukubita wa musore we. Wongera ngubita njyewe ngwereke ibintu ndagukorera. Nakwemeza, nakwereka icyo ndi. Ireshe njyewe, wongera ngubita. Ko ndi kubona ubyimbije impanga. Wa mugingo we, njyewe. Kugendekeye. Ngo ndi kubona ubyimbeje impanga bikugandagaye. Noneho Noneho. Sinzi ikintu nshaka wa musore Sinzi we. ikintu nshaka wa musore we. Iyi simbwa yigendera. Iyi simbwa yigendera. Rero nta mafaranga ndenda kuguha, nta mafaranga ndenda kuguha. Rero nta mafaranga ndenda kuguha. Urayampa. Noneho Urayampa. Wande. None reba igihe wampereye, wakagombye kuba wandekuje ngataha kare aho yiwayiwe. Yewe, uri kugira ngo uyinyicishe si njye nayiguha ubundi wande. Urampa amafaranga yanjye. None ago mafaranga n'ubundi kandi ari wowe wanaganyetse uko ninjiye muri iyi nzu, nzi ko mfite amafaranga kandi ko nagazanye nganagagera n'ahantu wowe wamfatiranyije n'ubusinzi bwanjye amafaranga urangiza none Ndagufatiranyije. None si Utahaza ukarara ntumpe amafaranga yanjye. Ese Iyi nzu ubundi nyiberagamo ubusa. Ubu kurara si none hari uri kurinda wakomeza kunkubita uri kunsaba amafaranga, niki gihe numvishije cyatuma nongera kwishyura agandi mafaranga? Ese ubundi igihe ngusabye amafaranga kangahe? Wa musaza we, rero reka nkubwire. Amafaranga Iyi nzu ntabwo amafaranga ngo nazanye wagajanye, reba no kugira ngo nkwishure ntabwo Ureba ngo wumva wari aho nyumvira ngo kureba ngo unyishure, none se wari uzi Wagira ngo umuntu ari guhondagura umwasi. Reka mbanze nkubaze, wari uzi ko ndi burarane nawe ngewe ndi umugore wawe? Ntuzi niba utari umugore wanje kandi akaba kano akari ko kazi kawe. Wari uje Ko kurara hano nagizemo- uzi ko utari bunyishure? Nta gitega, nta mazi, nta gikoma, nta musururu, nta nzoga, nta kigali. Sindi umugore wawe rero, nyishure. Wagenda- Waraye hano, wagenda- wariye, wagenda waryamye, muri wisanze. sebe. Ndakeneye ngo unyishure. Utonde. Unyishure agiwe. Umva ureba. Nyishure. Utampeze umwuka. Nyishure. Wampeze umwuka. Nyishure. Nyine ariko rero uri no kumpora ubusa ubundi wareka tukongera tukagira ubundi nubwo nta Ubwo waretse kuntera Wenda ko iseseme. bukeye, wenda uriya hari nijoro, niyo mpamvu nta kintu cy'umuntu yari Nakubwiye ko kumva. abasaza hari icyo mushoboye. Ushobora Ntacyo. ko nanje ko Ntacyo. Ubundi wewe ikintu nandi kugutekesha ni amafaranga. Ah, yewe yewe, uraho uraho, ngwino nkubwire. Ajya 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 ajya, uraho, amakuru gawe? Amakuru ni meza. Jewe rero nitwaga John, hari n'igihe banyitaga Yamamare. Wewe witwaga nde? Izina ryanjye ushaka kumenyera? Bireruka harakanuza, buretse gato, wemera ngwereke harakanuza kakubwiye. Ejya ari kuri ukuntu nshaka iki, hari icyo wambikije? Nyine ubu ngubwiye amazina ganje, hajya wowe witwa nde? Nakubajije ngo izina ryanjye ushaka kubikoresha. Kano kazi sinzi n'impamvu baguherezaga amafaranga, n'ubundi nanjye nuko wakayanguye mu mufuka sinakayaguhaye, none si njyewe nkubeshe. Hari ubwo ari wowe wanshyize Ariko muri aka kazi. Uzi impamvu naje muri aka kazi? Ni impamvu wakaje Ariko nyine uzi impamvu naje? kugira uburame n'abantu babaye. Amafaranga wawe. We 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 we, mugabanye kurwana, ubwo wavuga ngo muri mu biki? Yego, mubaze. Uyu ni nani? Mubaze, nawe ameze nk'umuhungu nanaraye njyenyine. Aha muri mu biki? Mubwire. Muri mu biki? Undi we. Hagarara hano, Undi muzehe. wowe uteye uturuka. Hagarara hano. Hagarara hano se, hagarara. We avuti icumu ndare. Ngiza arata, ngiza. We. Ayiwe. Wagaruka mu icumu. Yanakomeje Ampaye. Vuga ibyo uvuga, ntago aragenda. Reka tumureke, ibintu bikira no kumuvaho, ni ibiki bihari? Nawe ni nk'umuhungu, nta n'ikintu nubwo wakwirirwa, nubwo wazana n'amazi ukamenaho, none si njyewe ngubeshe ngo hari ikintu Gumaho wakura. nyine, gumaho. Ntaco. Nyine gumaho ngaho. Umva rata Byagenze nkubwire. ute? Umva rata nkubwire. Yaje arara hano. Nyine mwumva inkoni yanjye. Umugabanye ingwano, niba mugiye gusobanura ikintu. Mubwire, Niba mugiye gusobanura ikintu, muje muragisobanura ako yamuko wakwitonza ko. Wowe waje urorosha ibintu. Nabaretse ntabwo yari yampa amafaranga yawe. Muzana iyo ngo ni mwese nyifate. Gifate. Habaye ibiki? Yaje hano arara hano, turararana. Ijoro ryose. Naraye njyenyine. Urabona muri iki gitondo ngo ntabwo ashaka kumpereza amafaranga. Jyewe azi ko iyi nzu nyiberamo ubusa. Mwavuganye angahe? Twavuganye 4000, twavuganye 4000. 4000 ni muri Rwanda. Fata genda, toka genda. 4000, amafaranga yawe nendaga guhaye mukuru. Ngo urakamuha. Amafaranga yawe Rero ku ruhande. Aha nizo, genda, mbabarira ugende. Mubwira ndekure rero. Urampereza ayo Ariko mafaranga. nawe Naraguhera niba ugiye ako kumugura. Nawe ukaramukuza, nzongeye kugusanga hano ndagaswingingira. Umenye yuko ameze nk'amabuye n'amatafari. Sasa. Huyu mtoto wangu unazunguka. Unazunguka. Wiyemeje kuyamwishyurira. Amafaranga yamuhereza, amafaranga ushaka, unazunguka. Hizi ni nyasho wallahi. Ay, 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 ay. Naho ubundi hari akantu nari nshaka gutekereza tw'udushinga tukadukorana, ibintu bikazagenda neza. Njyewe buriya ndi umwana mwiza cyane, wemeye twakorana udushinga nubwo ndari inguzi. Nakubwiye ngo ntukomeze kunkoraho wa musore. Nimba uri n'umusore, nimba uri n'umusaza, ntabwo nzi icyo uri cyo. Oya, njyewe ni umusore. None se uri kubona naba ndikije naba umusaza? Papa Ubwo se wawe. wari umusore? Ajya papa wawe si ufite na papa wawe buriya? Ushaka kumenya iki nimba mufite? Nyine urabizi abantu, erega urukundo buriya, urukundo ruravunaga. Nakubwiye ngo ntukomeze kugenda unyitsirita wa musore. Kugira ngo uko nzubira hano ho narindi. Ariko ntabwo uri umurwayi wo mu mutwe? Njye ntabwo ndi umurwayi wo mu mutwe. Njye ubwo naba umurwayi wo mu mutwe gute nabambaga mu mutwe w'umuntu ngagwariramo? Sinzi ikibazo ufite wowe. Nyine hari akantu nanjye kukubwira. Nakubwiye ngo ntukomeze kunkoraho we, ntabwo wumva. Ubundi uri kwibonamo iki? Ubundi si wompagaritse hano? Nyine ndaguhagaritse, ariko byumva ukuri ko nshaka kukubwira byawe. Wumva iki sawa ku magambo uri Si none umusore abaho ukaba umukobwa, ntitwanateretana? Ziba aho ngaho wose uri uko nari. Njyewe nzibe, njyewe nzibe. Ziba. Ariko ni neza. Ariko nawe turiya tuntu uri kwiga, utuntu twaguca waratwigiye hemwe. Rero uragufataga nk'umuturage uri aho. Ese ubwo iyo wambaye mu nzu ni ukuza gufungira hanze? Uyu mu nzu mu nda bakigize ugatereka mu gaciro. Sawa rero mwa. Ngo gute? Akira. Ushaka kumuhobera? Sawa sawa. Sa ngo gute? Kukubwira ngo sawa. Sawa nyine, niko byumva, uragenda Sari ikindi. Nyine uragenda utanyishyuye. Yiki. Yeah? Hayi inga. Uzi ndaguha amafaranga iyi? Ngo uragenda utagize ute? Uzi ubwo ndaguha amafaranga iyi? Ibintu nabikoze nari mbishaka, sinari niganira iwacu tuvuga ngo garuka wongere, none wambwira ngo ngaruke nongere utabishaka, twese twabishaka. Njyewe nta Garuka. Umva kubwira, njyewe nta bantu bajya banzana yemeza. Umuntu ubwira rero nawe wa mukobwa. Undi munsi njyewe nta muntu uzana yemeza. Umuntu ubwira wa mukobwa, ibintu tubicisha mu muco. Ubuceceke, banza umpereze nawe amafaranga yawe musaza ahubwo. Iki? Shyira hano. Nk'umusaza ni njyewe? Shyira hano njyewe niba Arega ndabona bagu. Shyira hano, hereza. Agira, shiramo nimero yawe. 078 99 6 6 7 7 24 24 8. 8. 500,000 gakugeze. Angahe? 500. Ikisi ndandi mu ijoro ndavana ikino. Uruzuye. Ikisi ushaka iki? Ubundi kwahora ubwibye gutya, ubundi ibintu bibyibye gutya, nta wagira nta bwenge bafite. Yavuze ngo Umva. Yashireho, yashireho. Niyo meze nk'igisasu utariyo, nanga gusandara nanga. Yashireho, ntabwo ari aya gusa twavuganye, yashireho. Wibonamo iki wa gikobwa we, ku buryo wandi kandi umuhirimbiri uzi abakobwa baba bangwanira wewe hanze hano, abakobwa baba bari kungwanira? Niyo saba kukuvugisha we. Ese wari kuvugana n'ijerekani? Aho kurutwa n'injerekani. Sabura uri kwibonamo Wowe iki? uri ivide. Njye ni vide? Uri ivide nyine. Ubwo uri kureba iyo nzobe yawe ukagira ngo ibishashagirana byose urabona izahabu. Ahubwo se warebye hasi we? Hasi warebye hasi si uri kwibonamo iki? Niba nari ngukunze, urukundo ni impumyi. Niba urukundo rwawe, umutima gwari gunjutse gukanjana ku rukundo rwawe, nshaka umutima rwawe ngo dukundane, wanja amazi Shaka bigeza. abandi mukundana, ariko njye ntabwo ndi mu bantu twakundana. Ndamarabana se Nta nturi mu bantu n'ubwo uri se? Time yanjye. Ese uri mu biti? Kunyumva? Ntabwo uri time se, uri isaha? Se ubundi wumva ikinyarwanda abantu bavuga? Ikinyarwanda se ahubwo kereka niba uravuga ahubwo igikongomani. Si umukobwa ari kwibonamo iki? Undushike. Kwiyemera gusa tukababonaga na goma yobe ganyu ngo muri amayobe, kandi wena nawe n'ibihungu bikujyaga ni na bibi, ariko njyewe ukanyanga, njyewe none n'agasura kanje ukunda ari keza. Yego wasi. Kwibona mike se, ese warasesore biki? Nabuze icyo nagukora, nimba nagukubita, nimba nagukorera iki. Ugakubita nde? Weho. Cyangwa urasaze? Eh. Urasaze ye muko, urasaze. Ubwo se ukora nataza. Hajya ngo abakobwa murashigikiwe, ndawakunyuramo. Gankubita se ureba. Dushyireho Nkuragira. intego nanone hagiye Nyine gukorera ibyo nkubita, nshaka, enda nkubita. dushireho intego. Oya, niba wanze akira. kunkunda, nkwereke ibintu byo ngukorera. Gagira icyo unkorera ndebe. Gagira icyo ukora se bigerageze, wigize umugabo. Bigerageze urebe ngo imbwa zirakwambara. Si ubundi wishingikirije iki? Gankoraho se. Nyine wishingikirije iki? Nkoraho ngo urebe ngo imbwa Oya, mbwira. zirakwambara. Wishingikirije iki? Nkoraho n'ibi Nyine bikote byawe uri Uretse kunyumva. wishingikirije iki? Njye nakubwiye ngo ntukomeze kuntera stress ndebe. Ubwo ugiye gukora ibiki? Oya, kugira ngo wemere njyewe nangurire no muri ibi bisheke, wishingikirije iki? Wumfashije hano nzanira. Kuraho uyu mwanda wawe, mva impande ariko. Uri kwibona miki? Nakubwiye ngo ntukomeze. Nyine njye ndi kukubwira ngo ngunda kuko ni umusore mwiza. Nkukundamo ibiki? Nose gukunda umuntu ni agahato? Mbese none atagenda kukwiginga ukabura kwanga kumva ibyo mvuze, ariko abakobwa b'iyi minsi mwabaye mute? Reba. Jya kwikaragira iyo hirya, ariko abona igihe kikaragira. Ibona miki. Ntacyo ndi cyo kuri weho, nta n'icyo mpfana nawe, nta nubwo neze gukundana nawe. Uzarorere n'ubundi nanjye nta kibazo, kanambare n'ubundi kugira utagira utanagira njyewe ngo Ubundi se ungira nari nkubwiye ngo ukuremo. Ubundi se mbaye iki ko nguyemo ubwo ukoze iki ko uje uvuze kuramo ngwereke tutagwaye? Iyo wibeshye ukankoraho, imbwa zari ziraguhekenya uri mubisi. Wowe siyo wibeshe. Zari ziraguhekenya. Wowe siyo wibeshe, nawe wibeshe ungoreho ngwereke. He, Oya, nawe ngo zawe reba n'umutwe. Ngukozeho, bwagira icyo unkoraho. Wanje ngukozeho. Ariko ukabona urukundo. Iki kandi ikindi wandaya warge ntabwo Utangiye tukwa. kunyita indaya? Genda indaya, naje kurara mu maguru yawe? Naje kurara mu maguru yawe ku buryo unyita ngo ni indaya? Cyangwa nari naza kurara mu maguru ya siko? Ih, genda indaya, nagukubita. Amafaranga nanjye nakubwiye ngo ntabwo ndashiraho ago nguhaye, ntabwo, reka nigende. Ngo iki? Ubundi ibintu bibyimbye nkamwe ko bidatekereza, ko nta bwenge mugira. Ego, Ndavuze ngo yashire. Umenye ko bibyimbye buno, ego. Shiraho. Nimero saniyo nizizo singabiri nanjye nari nguhaye. Wampaye 500 kandi wari kumpereza 4000. Ego, binera amafaranga mfiteho ndarengwa, turebe mfiteho. Wimbwira ngo amafaranga mfiteho ufiteho. 350, ndakorera ibanga tesenga ndikangurireho. Wimbwira ngo amafaranga. 700. Nkwiyame, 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 aya matwi yawe yumve, nyohereza amafaranga yuzuye. Reba mishaje yawe. Bugumya, bugumya, mwohereje angahe? Gaho ari intego. Nawe ngara ibyo ujya Umva, kugira ine. nawe ngara ngo Umuntu ubite ngwereke. w'umusore arwanisha amabuye. Nawe ngara ngo ubite. Ariko mana yanjye, noneho umuntu w'umugabo Umugabo arwanisha si njyewe, ndi amabuye. Umugabo wa nyoko, wongera ngo arangwereke kuko umutwe ndaragumye. Nagukubita musore we. Wongera ngo ubite, njyewe ngwereke ibintu ndagukorera. Nakwemeza, nakwereka icyo. Mwese njyewe wongera ngo ubite. Ndi kubona ubyimbije impanga. Wa muginga we, njyewe. Kugendekeye. Ngo ndi kubona ubyimbeje impanga bikugandagaye noneho. Sinzi ikintu nshaka wa musore Sinzi we. ikintu nshaka wa musore we. Iyi simbwa yigendera. Iyi simbwa yigendera. Genda, warinerese. 700, hari ikindi ushaka? 4700. 4000 byanjye. Muravana tanyu. Nahava nanjye ye mukobwa. Yewe, uvuye hano nyoherereza amafaranga yanjye yuzuye, ubundi kwanza garuka hano. Andika wakabyara, wambabarira. Urampa amafaranga yanjye cyangwa? Reka amafaranga yawe yaguhe itondo we, reka nzi amafaranga yawe ngaguhe Yohereze. n'amafaranga ushaka. Yohereze, yohereze, yohereze vuba, yohereza. Akubundi ndikugereza amafaranga. Ohereza. Rero nta mafaranga nenda kuguha, nta mafaranga nenda kuguha. Urayampa. Rero nta mafaranga nenda kuguha. Urayampa. Noneho Urayampa. Wande wande ako wande. Urampa amafaranga yanjye. Nta mafaranga ndaguhereza. Urampa amafaranga yanjye. Nta mafaranga ndaguhereza. Ngaga, ngaga. Yohereze. Ngaga. Yohereze. Nta mafaranga ndaguhereza. Nta mafaranga. Javamo ndayitambukire. Aho se buranga buramushaka iki? Nese ubwo washaka iki? None se mu rugo nyanza mbageze ute? Nese urwo mpamvu ifatishije amabuye ngo ushaje uri gutangira abantu. Byose muzi byanyu. Nyura gera. Ndabyinye nabikura. Umuntu w'umugabo ntukwirwa ari kuganira n'amabuye ngo ushaje uri gutangira abantu. Nagukura nyura gana se rero kure. None se mbageze ute? Uri kubona ari wakubita abantu babiri. Umva se. Vuga vuba nawe rero. Mwiteraga mu byo mutazi. Iyi ni nakubwira. Ngo mbwira vuba vuba. Ubwo turi kumwiyanza ashobora kuba afite Reba. impamvu no mabuye. Ingorota. Umuntu muzima ntukugana kuganira n'ururu. None se mbageze ute? Nose ubwo ari wowe wapfa kugerana no kora nta kibazo ufite. Ngo ntakivuge. Umva nyine mbabwire njyewe. Ubu muzabaye umuganda. Ushaje uri gutoraguzwa amabuye. Uretse amabwire bimbaye. Vuga vuba rero. Nyine njye nawe Afite n'umukobwa. gahunda. Mbura n'umukobwa w'ijana. Akabwo buhere. Arankubita. Reba. Amaze kunkubita ndangije nyine mfata rino buye. Umuntu w'umukobwa ntabwo. Ubu mukobwa niwe ufatiye kano makuru. Na n'ubu ndi kumushaka. Ewe data. Umuki. Uwo mukobwa. Ega mana. Ndanamwica. Mama Ndanamwica aho ndamufatira. Ubwo se mufata amabuye bigenze. Ni igikobwa gifite imbaraga. Yagukubise. Yego. Kindaye injibiri. Yiziye karate. Mbonye kizi ng'imicango. Yakujya Igikobwa c'inzobe ca kindi co kwa Musabyimana. Cyangwa tuzakwica. Cya kindi kirekire. Amamara Tuzagukuramo wagushije. umwuka. Umukobwa. Nyine igikobwa citwa Korodine. Isuku zakurajyana. Runduguruga barungana cyane ngo gukubitwa n'umukobwa. Ahubwo kwirirwa kikugenda n'amakoro. Hasi hasi. Majamagira ubwenge. Oya ni cya gikobwa kirekire cyo kwa Musabye. Yohereze. Yohereze. Kana kwanza nyishurireho. Ave yamuko. Ave. Namubara kubanga kuri mari. Vuga umubare w'ibanga gira vuba. Vuga umubare w'ibanga. 35. Fatwa. Genda wangegeraho. Asoni. Ntuzagaruke hano. Shisheni. Mbega umukobwa uragira umusuwagire. Ubundi izi ngegera n'ubu. Ariko n'undi munsi harigeze zongera kugaruka hano. Tuzabonana. Okay. Ingabire. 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 Umeze ute? Meze neza. Wari uryamye se? Nari nje kugusura nyine kugira ngo tuganire ku bintu nagiye numva ahantu hari utuntu nyine nari nshaka ko tuganiraho gatoya. Mwese Ingabire. Nari ndi gutambuka numva amakuru ahantu abantu bari kuvuga ati umukobwa witwa Ingabire ngo nyine hari ibintu byiza bakubonaho abantu b'abamama bari kureba bakuvuga ati ngo hari umukobwa inaha watumariye abagabo bari kurira pe. Ubwo nabyumvise ndavuga ati kubera uri inshuti yanjye nanyura hano tukabiganiraho akanya gatoya tukagira n'icyo twabikoraho. Ubwo si byo nibyo bikuzanye hano? None se kamaze nkubwire uri inshuti yanjye pe, twaranakuranye umva turaziranye neza. Nk'ubu ngubu iyo wifashe uri umwana w'umukobwa ugiye gusenyera umugore nta soni uba ufite. Ibyo ariko ntabwo bindeba, nta nubwo mbishinzwe, numva nta n'ibyo nkeneye niba aribyo bikuzanye hano uce kugenda. Umva nkubwire, ntabwo umuntu aba yaraje muri ibi ngibi, ntabwo aba yaraje kubikora yishimye. Se kamanze nkubwire, none ntugomba kuguma muri ibi ngibi uri kubona amaherezo ari ayahe? Erega ikibazo si ukwivuza, hari n'ubwo ushobora kwivuza bikanga uburwayi umva Hari ibintu bijya binsetsa, hari abantu bajya bivanga mu buzima bw'abandi bakivangavanga. Ukagira ahubwo ngo ni ibiteri gute gute? Oya, ntabwo ari ukwivanga mu buzima bwawe. Iyo ni inama ndi kukugira nk'inshuti yanjye, nk'umwana twakuranye mu butonya. Nkwiyame, unyivangira mu buzima, unyivangira mu buzima. Kuba naraje hano, ntabwo uzi impamvu nabikoze, nta nubwo uzi impamvu nkora uyu mwuga. Kamanze nkubwire, ejo ushobora gukuramo inda itateganyijwe. None ubwo uri kumva amaherezo yaba ayahe? Hmm? Kuko nyine ntaribi, urakoze nyine kungira inama. Yego, ibyo bintu uri kuvuga ndi kumva ari byo, ariko se nose nzabahuta? Wanashaka ikindi ukora, akazi karahari. Ibyo bivuyemo ntabwo wabura akandi kazi. Uzakandangira se kumbwira ngo akazi karahari? Naribi, nzagufasha, tuzafatikanya dushake akazi. Nyine nta kibazo, ariko nanjye usanze aribyo nari ndi gutekerezaho. Abagabo basigaye baza hano bakanga kunyishura, tukarwana. Nk'ubu nari Ngaho nyumvira, umugabo araje akurayeho, burakeye agiye atakwishyuye. Ejo nanagusigira iyo nda, umugani ibibazo bibe bibaye ibindi bibazo. Aka kazi kavemo, ukavuyemo dushaka akandi kazi. Umva, turarwanye, twarwanye, ndi kumva naniwe. Ubu ngubu uje nari ndyamye, ariko nyine gushaka. Ngaho ibaze iyo murwana noneho akakumena umutwe. Urakoze nyine, Imana igumisha, ndabyumvishe sha. Ni ukuri nanjye ndabiretse guhera uyu munsi. Nubwo nyine umuntu ajya akora ikintu bitewe n'ubuzima yabayemo, bikaba ngombwa Umva, akagikora. Ntarebe, ariko wisubireho, uzaze kundeba ejo. Hari ahantu nari nzi bari gutanga akazi, tuzajyane nyine, kuko nanjye nzaba ngiye gushakayo akazi. Ariko wisubireho, mwana wa mama, sinari nkwanze. Nta kibazo nyine. Sawa, wirirwe neza. Ntabwo nguherekeje, ndi kumva ntameze neza. Ntaribi, ntaheza.